ndaharira zarumara we eh ndahari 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 wanije seta nk'icumisi mari yewe yo mari seta seta ngiye rwose kandi yo mari nanjye umpeho mesa ni mari inyama rwose bwo kasha mudahera gira vuba mudahera mera ho mera gira vuba rwose gira vuba gira vuba gira vuba tubahera ku gicuro kiri make gira vuba rwose Nimari kuri makiya rwose n'abari kuri bake. Kiro namba. Sabara tsari ku wabwana wo nuka cyaguze. Katwanze tugira gucye turebe nuka. Kira fuba. Nuka cyaguze wabwana bareka rikorere mu rwose nere ku nzaruba. Nangahise nangahe. Dola sha. Wawo. Eh nangahe. Ni igihumbi cyonyine. Igihumbi. Kandi nimbone karimo. Ikiro. Ni ikiro nyine. Macibiri. Ndanira icyo ntwaramo. Ndanira icyo ntwaramo tugurire kwishima. Kira fuba. Eko ikirubwo kirimo cyangwa icyaguze ikirubwo kirimo kirimo ariko nanakonje ashiraho ashiraho yavuba rwose ejyana macu bijyana ntawundi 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 ndahari ndahari banguka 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 ni igihumbi cyonyine igihumbi cyonyine rwose banguka banguka ni igihumbi cyonyine ikiro ikiro Eh nunyibe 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 wango karwasa akira kongeze n'igitungo ariko fata gucya neza yuhute rwose ngo ngeze n'igitungo ye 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 be yabaza kuno nawe mata kuno nawe kuno nawe ushira hanga ni promotion rwose eh ngiye muratira rwose akira akira nawe kwa ajya kuza amego yawe ni umuntu akira mwe n'igitungo akira mwe muretse gakye mwe muretse ushire hasi Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Jewe nkanje veterineri barahamagara bavuga ati ngwino uturebere inka ikibazo ifite. Fe murabyumva? Mageze ahubwo muri mubiki. Mageze ndahagana rero mwebwe mwatinze kumpamagara. Mwahamagaye mwakererewe inka sinabanye wacu kuye gute kuyivura. Muri ako kanya inka tubona irinanu irapfuye. Urumva? Imaze kunanura ipfuye turayitaba. Tumaze kuyitaba İmaze gupfa nta kintu nakoze nahise mpamagara abaturage baraturacukura turahita tumaze kuyitaba zindukiye mu gitondo ngo njye kureba niba nta muntu waba wayitaburuye kuko usanga hirya no hino abantu bagenda bakora amakosa mu buryo butandukanye none ndahageze inka ndayibura ahubwo iyindi nka wayishyize he Agacuruzaho yatubwiye ngo nubonane ngo nubonane yaduhaga ngo ni promotion ngo nta kibazo umva reka mbaze nkubwire ntabwo ibi ngibi birangirira hangaha haguruka tukujyane ku buyobozi muze n'ibyo bikapfu mufate ibyo bikapfu
Ne oluyor?